ashaka kundi kuribuka amahanga yari yara yaranze kugira ibyayo ariko nko guhera 2014 UN hari cyo bemeje inyito genocide yakorewe abatutsi nyakuba perezida wa repubulika uko kwibuka kuba buri mwaka mubona gusiga amasomo ki kubijyanye no kuba isi yaha agaciro never again kwibuka ni ibintu bijyanye n'amateka igihugu cyacu cyagize amateka mabi kuva kera nta nubwo ari imyaka 30 gusa ishize ariko ubu niyo tureba bihereyeho jenoside yakorewe abatutsi yabereye ariko iyo jenoside buriya n'ubundi yatangiye kera mbere y'imyaka 30 ishize mu by'ukuri mazi natekereje vuba ahangaha nsanga ugiye kureba hari buri myaka 30 urebye uhereye muri za 60 muri za 60 mbere yaho gato nyuma yaho gato ibyabaye byatumye ndetse bamwe muri twe mwebwe muri abana ntabwo mwari mu muriho icyo gihe abantu baba impunzi abandi bapfa abandi gutatana mbese kw'abanyarwanda byabaye icyo gihe muri za 60 kuva muri 60 kugera muri 90 nureba neza imyaka 30 wanahereye no kuri muri 1964 kuko njya nsoma habaye jenoside ikomeye cyane cyane muri za Nyaruguru za Nyamagabe icyo gihe ubwo 64 ya 30 iragwamo neza iragwamo neza aho wahera hose imyaka 30 warenzaho cyangwa hasi gato ariko twafata 30 urabona ibyabaye nyuma ubu turi mu 2024 urumva n'indi myaka 30 uhereye muri 1994 ndetse aho ngaho 2024 icyo tuvuga turibuka ariko hari ibintu mu karere nabyo bisa n'abiriye iyo urebye aba bantu bishwa muri Kongo y'Uburasirazuba impunzi dufite hano zirenga 100,000 by'abantu bahunze iwabo kubera ko bishwa kubera ko batotezwa kandi bagatotezwa bavuga ko aba bantu ni abatutsi yuko ari abatutsi cyangwa abanyarwanda bo muri Kongo b'abanyekongo ntabwo ibyo bivugwa bisa nk'aho ndetse bikajyamo no gufatanya n'interahamwe interahamwe FDLR iri hariya muri Kongo y'Uburasirazuba n'aba bantu gupfa no kwirukanwa n'igihugu cyabo na leta yabo n'ibindi byo nyuma bije nyuma y'imyaka 30 nk'uko twahoze tubibara kandi urabona muri 1994 abahunze bamaze gukora genocide hano mu Rwanda niba bo ngabo nibo byahereyeho bafatanya na za leta zo muri Congo n'ubu ni nka genocide bariho bakora muri aka karere kacu rero Rwanda Congo ntabwo nirwo mvuga iby'u Burundi simbizi neza ariko iyo ngengabitekerezo iyo mitekerereze ishingiye ku ivangura ry'amoko ry'abantu icyo bari cyo bakatotezwa nabo ayo mateka barayafite ariko ntabwo nzi uko bigenda bikurikirana simbyumva neza ndetse niyo mpamvu ubona muri Congo y'Uburasirazuba
hariyo FDLR hari leta muri Kongo bashyigikiye ejo bundi Burundi nabwo bugera gutya bwinjiramo urumva ni ibintu bihura n'uruziga ejo bundi muri Jeune Afrique mwabyise ko ari primitive politics kuyobora bene Kongo ku muti nacyo cyabaye umuhuza cyatumye FDLR inkwana n'u Burundi inkwana na leta ya Kongo nibyo mu kinyarwanda nagerageje kureba uko twabyita primitivity primitive period ni gihe abantu bari bagikiba mu ishyamba batambara batunzwe no gusoroma no guhiga ibintu mu kinyarwanda nk'iki kuba bigihari nuko ko amasomo ntabwo yinjira neza agomba kuba atinjira neza kuko ariko ntabwo kuri ibyo hari by'umwihariko by'aka karere by'u Rwanda by'abaturanyi n'ibindi ariko ushatse wabiganisha no hirya no mu bindi bihugu bitari n'ibya Afurika gusa biragenda bikajya no mu mahanga yandi biriya yironda koko racism usanga ahantu hose nabyo nabishyiramo aho ngaho nita ko ari intekerezo zitajyanye n'igihe z'abantu basa nkaho ubwenge bwabo butigeze bukura nk'uko abantu bagenda bakura wataranye ute urumva rero ntabwo primitivity ntabwo iri mu bantu bakiri inyuma gusa nk'abanyafurika cyangwa nk'u Rwanda navugaga cyangwa abagize ibyo bitekerezo n'abari hanze twita ngo bateye imbere iyo hari uhabonye racism ndetse politiki ikagendera kuri racism nabo ni nk'aho bakiri aho ngaho kandi ubundi wakwibeshya ukibwira ko bo bateye imbere mu myumvire muri politiki mu gukora ibyo ari byo byose mu buzima bwabo rero rwose kubyita ko ari primitivite niko mbibona kuko ntaho bifite bishingiye umuntu yahera avuga ati kuko ibi nibyo bikwiye kuba abantu bakoreraho abantu ndetse nta naho ndabona bigirira abantu inyungu ikintu kitagira inyungu cyangiza gusa wahora ukizirikana kubera iki ni ikibazo cyiza.